hari ikintu hari ahantu waba warigeze guhezwa cyangwa mu kintu runaka wahejwe kubera uri umurasta? Oya hari njya gutaha ngo nicyo gihe nayo nkifite amadrede. Buri muntu wese, buri munyarwanda wese nahuye nawe yangiraga inama yo gukuraho drede. Manyumvisha yuko nta kazi nzigira, mbona ko bitazigira bikunda, si uko byaje kugenda, kuko ibikorwa byose byatumye menyekana muri iki gihugu byabaye mfite dread. Nakoze Guma mfite dread, nakoze. Yes, nanjye nsuza rero abarasta bose umunsi nk'uyu nguyu isi muri rusange yibuka itariki Bob Marley Nesta yapfiriyeho. Ntagize amahirwe yo guhura n'umwe mu barasta bakomeye cyane hano mu Rwanda, yitwa Lion Imanzi. Ndakwakiriye mu kiganiro, umeze gute? Ni fresh kabisa, ni salama Jaja. Yes Jaja, yabuze gato ngo he chance nibuka ko turi mu ibihe byazanye impinduka no gupepera niyo mwicaranye niko bimeze. nk'abarasta insuzanyo ni ni Iri kabisa, byose icyo ushaka cyose kiri mu rukundo. Abenshi bajya bavuga ngo Ja Rastafari. Abantu benshi hari amaterme tuba dukoresha tutayazi neza, ugasanga hari ukubwiye ngo Rastafarian, kuvuga ngo Rastafarian no Babylon, ngo bavuga Rastafari, dusa n'udusobanuro. Izina rya Rastafari nta mpamvu yo kurihindura, rifite aho rituruka ku umwami w'abami wo muri Ethiopia, abantu benshi bazi nka Haile Selassie, ariko iryo zina ni izina yaje kwitwa aho yimitswe abaye umwami w'abami. Mbere yahakira umwana yitwaga Tafari Makonnen. Noneho Ras ni titre ni nkuko wavuga nk'igikomangoma, cyangwa se ni kuba ko yaturuka mu muryango w'ibwami yitwa Rastafari. Umva rero kuba ari we muntu dukomoraho iyo myemerere nizo nyigisho ze, nta mpamvu nta nubwo twamwubahuka ngo dufate izina rye uturyongereho Babylon nk'ibyo ngibyo. Kuko uvuze Rastafarian ubwo uhita uvuga Rastafarianism, kandi ibyo bya ism ntabyo dushaka kabisa. Wa mugani hahita hazamo na ism, kandi ntago mubishaka. Uvuze Rastafarian movement, oya ntabwo, kubera iki si ni Rastafari n'ibyo ngibyo bidahinduka kabisa. Na mbere yuko wenda tugaruka ku bijyanye n'icyo umunsi nk'uyu nguyu usobanuye kuri wowe nk'umurasta, ni iki wowe ibyo gukunda uyu muryango n'amahame n'imyemerere ya kirasta byaje gute? Hari ibintu umuntu abasanganwe mu mutima, hari ibintu wumva ko wiyumva mu rukundo rwa buri muntu wese, ko umutima wawe utabasha kuvangura, ukumva wanga karengane, ukumva wifuza ko ubonye ahantu hari amakimbirane ko wagira uruhare mu kuyahoshya, mu kugira icyo bikoraho. Noneho ukazahura n'abantu bafite imyemerere imeze neza niyo ufite wowe, ariko ibyawe nta zina wabyitaga. Nuko nguko rero naje kwisanga ndava, ariko aba bavandimwe kwa kundi namye numva meze kuva mu buto bwanjye, kumbe hari abandi bantu twemera kimwe, nuko kuba umurasta. Ubwo umwanzuro wufashe ryari uvuga uti umuryango ndawinjiye, hari nka ryari niba wibuka neza? Nyuma ya 1994, nyuma jenoside yatangiye turinaha umuryango wanjye, tuza guhunga igitangira ku ikubitiro, duhungira i Burundi. Urumva rero uri mu buhungiro utekereza ibintu byinshi. Natekerezaga ibyo nsize inyuma, abo nsize inyuma, bamwe bari kwicwa, abandi bari kwica, abandi bari kwihisha, abandi bari kubahiga. Bituma utekereza ibintu byinshi. Nayo nsanzwe muri iyo minsi naracurangaga, ariko nahise numva gusubira muri ya miziki ya Sheri Shushu ntabishobora. Nahise numva ko ngomba gushaka uburyo ki mpuza bya bitekerezo byanjye na wa muziki nkunda. Noneho nuko gufata umwanya noneho kumva Bob Marley namumvaga kuva ndi umwana muto, ariko sinigeze mutindaho cyane. Nge nakuze numva cyane Michael Jackson, abantu benshi bazi ko mukunda, ariko byageza muri iyo minsi yo guhunga no kwishakisha bundi bushya,
ubwo niza 94 95 96 nibwo natangiye kumva Bob Marley cyane namwumva bari ku uyu muntu yajya kuririmba ibintu yaranzi kucya aririmba ibintu ntekereza bigahura neza noneho bituma nibaza ku mizi cyangwa se aho akomora iyo myemerere, bituma niyenteresa ku barasta ibyo bavuga, ibyo bakora. Navuga ahangaha niho ngomba kubarizwa kwako byanahuriranye nuko amadini muri icyo gihe numvaga ntayiyumvamo na n'ubu bimeze gutyo. Yego, iki cyatuma gutayumva murumva muri rusange ari byaririmbaga ukanga no kuba abantu barenganywa, uvuzemo n'ikintu cy'amadini ngira ngo uruhare wenda yanagize igihe cya jenoside abantu bararuzi, bifite aho bihuriye no kuba utarayiyumvagamo cyangwa n'indi mpamvu? Nabyo bifitemo uruhare. Hari ukuntu uri umwana wigishwa kandi si bibi, ababyeyi bakwigisha bakwinjiza mu idini nabo barimo, kuko bari kwinjijemo nabo bifuza, babazi ko babonye ikintu cyiza nabo bifuza gusangira nawe, kandi muri rusange sina kibi, ariko ndakubwiraho tutabyumva kimwe. None wagenda ukura, uko umuntu agenda akura niko agenda agira ibitekerezo bwite, niko ugenda utekereza ku buzima cyane. None ukisanga ahantu bakubwira ngo wowe witekereza, wowe wigira n'icyo uvuga, emera ibyo tukubwiye kuko tubikubwiye niko bimeze. Ibyo rero sinabishobora, yaba ari idini yaba leta, burya sinashobora kubaho gutyo umbwira ikintu nkagerageza kugitekereza uko nzi ubwenge, ntakoresha ubwenge bwanjye nakumva bidacamo neza, buretse gato jaja aho ngaho se ibyo wimbwira ngo ni icyatsi kandi mbona ari ubururu. Nuko nguko rero ahantu hariho hose umuntu akubwira ngo twemeje ko ibintu bimeze gutya na gutya ABCD, wowe bifate gutyo, aho hantu ntabwo nshobora kuhabarizwa. Mu kirasta rero nta muntu ugutegeka, si idini, nta papa, nta shehe, nta imamu, nta musenyeri ukwemeza ko ibintu bimeze ariko umuntu kwemeza ikintu ahantu atageze akavuga ngo ijuru rimeze gutya na gutya. Twese turi gushakisha, twese turashakisha ngo tumenye ukuri wa mugani. Ariko uzasanga abantu benshi manzi barimo bavuga bati abantu benshi bajya muri Rastafari bashakisha ubwigenge busesuye cyangwa umudendezo, kugira ngo babone n'impamvu yo gukora ibintu bimwe na bimwe wenda sosiyete babamo n'amadini ahabarizwa atemera. Wenda hari abantu babikorera icyo nakwemera, kuko ubukeneye umurasta wese akeneye iyo freedom ye, ubwo bwinyagamburire, uko kwisanzura, uko kwishyira kizana, uko guharanira uburenganzira bwe ku gitekerezo cye n'imibereho ye uko ashaka kubaho. Sosiyete nyinshi rero ku isi, si sosiyete nyarwanda n'izindi zose ku isi, abantu bakubanjirije bagira ukuntu batekereje ubuzima, noneho bikaza gupfiraho bumva ko uko bo babutekerezaga ariko nawe ugomba kubikurikiza. Ubuzima bugenda butera imbere, impinduka ziraza. Ubu ngubu turi abanyarwanda, kera siko twari tumeze. Ubu twambaye amakoboyi, twambaye za kaki, turavugira kuri za mikro. Hari ibintu umuntu yakira bitari bibi, bitavuga ngo bya bindi bakunda gushinja umuntu buri teka, cyane cyane hano mu Rwanda, ngo wishe umuco, ukayoberwaho uwo muco mwahuriye ngo uwuhotore. Ni ukuvuga ngo kuba wajya muri Rastafari kugira ngo ushake ubwo bwinyagamburire ni sawa. Ahubwo rero ikibazo kiba ko kuki bagomba gutekereza ko ubwo bwinyagamburire ubushakira ibibi. None se yubaho muri sosiyete ukurikiza bya bindi byose sosiyete ikubwira, bikubuza se gukora amabi. Ibyo ngibyo rero ntabwo ari ukuri. Ni kwa kundi umuntu adasobanukirwa ikintu akumva aho kugira ngo akwegera kubaze neza, afate n'umwanya. Hari ikintu mu ndimi z'amahanga bakunze gukoresha cya open mind, kuvugana n'umuntu ariko witeguye kwakira ibyo akubwira, kabone niyo utabyemera ariko banza umwakire, mutega amatwi wumva ibyo avuga, kuko akenshi uzasanga avuga ibintu bizima, uzasanga binahura n'ibintu nawe wemera bindi bizima. Ibyo mutemeranya hari ibintu bitoya cyane. Uvuga ngo rero nta muntu wajya muri Rastafari agambiriye kujya mu kibi, oya.
mbere ko duhita twinjira neza neza kuri Bob Marley nyirizina wanatumye twizihiza umunsi nk'uyu nguyu, ni nk'ibiki by'ingenzi wavuga wenda nka bitatu? Ngiye nkunda kuvuga bitatu kubera Imana, Mwana na Roho Mutagatifu, ni bwa butatu butagatifu ubwo nigishijwe, niyo mpamvu nkunda kuvuga bitatu wumva wakuye muri uyu muryango, muri iyi myemerere. Muri Rastafari mpakura amahoro muri ngewe, amahoro muri ngewe, kuko burya ntushobora guha abandi amahoro wowe utayafite. Ayo mahoro muri ibyo bihe nakubwiraga nayo nyakeneye cyane, ko numvaga byarampungabanyije. Navuye mu Rwanda numva ko ntazigira ngaruka mu Rwanda, ko nashaka kuzongera kubona ikintu cyitwa umunyarwanda, ko mvuga ngo sinari nzi ko abantu b'abavandimwe abanyarwanda umuryango wakwikora mu nda, simbyumve, kuko wenda ubyumvira kure ashobora kuvuga ngo mwene abangaba bavukanye ubwicanyi, mwene abangaba bahora batotezwa, ariko wowe ubirebera hafi ntubibona muri ubwo buryo, ubibona mu buryo bw'abantu, bw'amazina y'abantu, amasura y'abantu, abantu mwiganye, mwakoranye, mwakuranye, mwaturanye, mwasangiye akabisi n'agahiye, ukibaza ni gute umuntu ahindukira ngakora amabi nk'ayo ngayo. Muri uko kwishakisha rero, muri uko kuva mu Rwanda numvaga nta mahoro mfite, kandi nta umuntu ubaho ku isi ushobora kumpa amahoro usibye njyewe. Nza gusanga ko izo ngufu nge ntazigira, ahubwo ngomba kuzishakira mu Mana, ariko nanone iyo Mana sinyishakire hahandi ntakiyumvamo. Nuko nguko rero icyo ni cyambere ayo mahoro muri ngewe, urukundo. Nari nsanzwe mfite urukundo, ariko mvuga noneho ni ngombwa ko nshaka ahantu babasha kwigisha urukundo bakarenga. Ushakishije impamvu zo kwanga abantu ntiwazibura, ariko ugomba kuzirenga. Nka za nyigisho nyine zo muri Bibiliya, uko badusobanura uko Yezu yari ameze, avuga ngo burya gukunda ni ibintu byoroshye cyane. Kunda n'ukwanga, n'ukwifuriza nabi. Ibyo ngibyo rero benshi birabananira usibye abarasta. Icyo ni icya kabiri. Icya mbere cyari amahoro, icya kabiri ni urukundo. Icya gatatu rero, kuko nanga akarengane, numva ko mu buzima bwanjye nkeneye kubona abantu bahora baharanira uburenganzira bwabo, banaharanira ubutabera. Abantu rero iyo urebye neza usanga benshi babivuga mu magambo gusa bikarangirira aho ngaho, ariko Rasta warabiharanira. Nta n'umunsi n'umwe adahwema kubivugaho, kubiririmbaho, kubiharanira, kubihagurukira, kubizira. Ibyo bintu uko ari bitatu, amahoro, urukundo n'ubutabera, ibyo bintu mbisanga aho ngaho, bikampa ingufu zo kuvuga ngo nanjye ngomba kuba umuntu utajenjeka, udatinya kuvugisha ukuri, udatinya guhutazwa, unirinda guhutaza abandi, kuko kuvugisha ukuri ntibivuga ntugomba gupfa guhubuka gusa, gupfe kuvuga ibyo wishakiye, gukomeretsa nta kintu bimaze, ariko bwiza abantu kuri, kuko ntituri intungane. Nta muntu n'umwe ushaka kunyumvisha ko we mu byo akora ari intungane. Sindi intungane, nturi intungane, abanyamadini ntabwo ari intungane, papa si intungane, yewe perezida si intungane. Abantu bose, nta muntu ubaho kuri iyi si utashobora kuvuga ngo ariko twagukundaga, ariko aka kantu ntabwo tukumva neza Jaja. Yes, Jaja, ndumva ibintu bitatu bisobanutse, binankoze ku mutima ngiye, kuko nanatekerezaga ko wenda uri buze no kumbwira ku bintu bijyanye n'ubutunzi cyangwa indonyo, ukavuga uti wenda muri uyu muryango nakuyemo iki n'iki, ko akenshi mu buzima bwa buri munsi usanga abantu tunakora kugira ngo wenda tugire icyo twinjiza. Binyibukije ikiganiro cya Bob Marley nigeze kubona arimo avuga ati, abwira umunyamakuru ati, wibeshya ko possessions kugira umukire. We yasaga naho yizera ko wenda ubukire ari ubuzima buhoraho. Nawe ibintu bijyanye no gushakisha ubutunzi, se buriya ntabwo ubona ko ari ngombwa mu buzima? Gushakisha imibereho ni ngombwa, ariko reka nkubwire 9 kane nakubwiraga, tujya guhunga twasize ibintu byose inyuma. Mu rugo data yarafite imitungo, yarafite aho ngaho twari dutuye inzu yariye. Urumva iyo uhunze gutyo mu Kiyovu
twari dutuye hafi y'aho perezida atuye ubu ngubu naho uw'icyo gihe yari atuye nawe munsi ya Kiste aho icyo gihe cyari ishuri rya gisirikare ryitwaga SM. Urumva rero iyo ugiye gutyo buriya ibihe nk'ibyo ngibyo bikwigisha ibintu bikomeye cyane, uhita ubona ngo byose birashoboka. Ureba ukavuga uyu musaza yamaze imyaka myinshi cyane aharanira gutunga ibi bintu kuko ari ingirakamaro umuryango bikeneye, ariko birangiye tubisize inyuma kugira ngo turinde amagara yacu. Nuvuga ngo rero ibi bintu byose wiharanira kwigwizaho imitungo, ahubwo haranira kugira imibereho myiza, guha imibereho myiza abawe. Iri umuntu wubatse ufite umuryango, ufite umugore, ufite abana bakurangamiyeho, bagukeneyeho iyo mibereho, kandi iyo mibereho myiza se ni yihe? Si ukugira aho barambika umusaya, bakagira kenda bambara, bakagira icyo bashyira mu nda, bakabona uko biga nabo bakazagira icyo bimarira. Ibindi byose ni ikirenga kuri ngewe, ariko abandi bantu bakunda iby'isi bo babona nyine wenda ari n'ubugoryi, ariko kuri nge nta n'umunsi n'umwe nzaharanira ibyo ngibyo. Nzaharanira ngiye kugira imibereho iberanye nanjye n'umuryango wanjye, ariko nshize imbere icyo nakwita nka misiyo kuri iyi si. uvuga ngo iyo ubashije kubona inzira nziza y'amahoro, y'urukundo, y'ubutabera, kuba wagerageza kubiharanira, nicyo kintu nifuza gusa, guharanira ibyo bintu no kushakisha iyo mibereho ihagije kugira ngo umuntu ave kuri iyi si atanduranyije, nta muntu uvuga ati nubwo agiye ariko hari ideni ryanjye asize atishyuye. Oya, ibyo ngibyo si ibyanjye. Ukuzasunya unyibutse ibuye niko abanyarwanda bavuga. Uvuze ku muryango, ubwo nyuma ya jenoside wasigaranye nande? Twe twagize amahirwe cyane kubera ko twahunze nk'umuryango. Ubwo muri icyo gihe nari kumwe n'ababyeyi, papa na mama, nari kumwe na barumuna banjye babiri, mushiki wanjye nawe. Donc twese twarahunganye, ko twari dutuye ahantu, dutuye hafi ya ambasade y'Abafaransa, kandi bakoraga uburinzi cyane muri iyo quartier. Niho twaje kureba ukuntu dutobora, kuko ibipangu byasaga naho bifatanye, ariko bisaba ubusanzwe aho kwinjira ari ukuzenguruka, ariko muri ibyo bihe ko nta buryo bwo kuzenguruka bwari buhari, twagombye gushaka buryo ki dusimbuka ibyo bipangu batwemerera kuhinjira. Ariko ni amahirwe nagize akomeye cyane nk'abandi banyarwanda. Yego, abantu bo mu muryango mugari twarababuze benshi cyane, ariko ku muryango direct, abo tuvindimwe n'ababyeyi, ni amahirwe twagize yuko twabonye ko tuva mu nzara abo bicanyi b'icyo gihe. Umuntu yumvisha urimo kuvuga ku muryango ukomokamo, yahita agira n'amatsiko yo kumenya umuryango ugukomokaho uhagaze gute, urahari, bimeze bite? Unkomokaho ngewe urahari cyane, mfite umudamu, mfite abana 5. Urumva rero inyigisho za pasiteri ubanza nawe zarakugiyemo, ariko nubwo utajya umwumva, za zindi za mubyare mwororoke, abo ngabo ibyo simbikurikiza. Ubundi bakubwira ngo byarabushoboye kurera, abo nshoboye kubarera. cyane. Umukuru afite nk'imyaka ingahe? Afite imyaka 23. Ega ndakuze. Ntago bigusa, ukuze mu bikorwa retse data. Abantu benshi ntabwo bapfa kumenya. Byago mu kanya hari umuntu twavuganye ambaza imyaka mfite, ndabagereranya wowe ngo nka 34, ndaturika ndaseka. Iyo ngiyo nyiheruka 34 nyiheruka hashize imyaka 14. Oya. Nukuritse. Urabura nk'umwe ngo uzuze 50. Ubu mfite 48, ngo umwaka utaha biri kuza, ariko nge nta kibazo bintera. Burya yubaho neza, burya umuntu utijena, umuntu udatinda ku bintu, utiremereza, utibabariza umutima, burya ntapfa gusaza. Ibyo ngibyo.
ni byiza cyane kabisa birantunguye ntago nabitekerezaga numvaga nyine wenda ndusha nka dukeya nshaka no kuzavuga ni musore wanjye ndetse ariko nabirenze byose ni mu mutwe oya niko bimeze Bruce Melody yageze kuririmba ngo ntaribi ntago nakoze ubukwe ari ababukoze bajye banyegera batarabukoze banyegere byose ni kimwe n'umuntu byishiramo nyine wa mugani byose ibyo ngibyo urumva ni society ikubwira ibyo ngibyo ariko se buriya wanyemeza yuko buri muntu wese kuri isi yumva yakora ubukwe oya hari umuntu wumva yakwibera celibateri ubuziraherezo hari abakobwa bumva batazigera babyara kandi nta busembwa bafite n'uburenganzira bwe ariko societe ibyinjiramo bakubona nk'uko nguko umeze neza ufite akazi n'iki bakavuga ariko se ko ntacyo tubwira ko nta mugeni utwereka ugasanga iyo pressure ishobora gutuma ahubwo bazanira n'utari mwiza n'utakubereye kubera pressure gusa nigeze kukubona najyaga nkubona muri bande y'aba Robert Rudatsimburwa n'aba Mighty Popo nkavuga se uriya musore hari abasaza yabagezemo gute koko mwahuye gute nkavuga ni impano yabamwinjijemo ni iki cyangwa n'abantu wamugani mwanakuranye n'ubusanzwe oya abantu abo bose twamenyanye nyuma kuri mwebwe ndi mukuru ariko kuri bondo ndi petit frère ni kuvuga ngo nanjye ngeze hariya hari ibyo ngomba kureba nkiga biriya ni byiza ariko nanjye hari ibyo banyigiraho kubera ko burya kugira icyo umenya si imyaka hari abasaza benshi nzi cyane bafite zero mu mutwe mutana kwicarana ngo mugire ikintu muganiraho ariko ukajya kumva umwana muto yakubwiye akantu k'ubwenge ukava ibi ngibi birashoboka se kuko ntabwo twategeka imana uwikoresha ngo ikubwiriremo wenda ni n'agaciyemo aba Robert ubundi ubwo mwaje kumenyana gute mwahuye gute muri rusange kwiza naho umuntu aririmbanye Albert wundi nabaga muri diaspora mu uko guhunga n'iki naje kwisanga muri Canada mpaba imyaka myinshi 2004 nibwo natashye naje muri vacances mu mubiruko 2003 ubwo hari hatangiye amaradiyo yigenga hatangiye icyo gihe numvise radio disingira ngo noneho numva ari ibintu ntashye mu Rwanda nakora nako nsanzwe n'ubundi nkora ibisa nabyo najyaga namamaza kera nakoraga MC kera ndabaye ni ntaha nzinjire muri ibyo ngibyo n'ubunyamakuru ngarutse noneho ntashye ntahutse muri 2004 nibwo contact yari itangiye noneho yo yari ifite umwihariko yuko andi radio numvise agitangira harimo imiziki myinshi harimo animation nyinshi ariko yo nagiye kumva numva yo itangiye ifite line up ifite gahunda ikurikirana ibiganiro bikurikirana kandi biryoshye bimeze neza n'abantu b'abahanga babikora nava aho ngaho niho ngomba kubarizwa mbaza abantu ndabase nyiri iyo radio yitwa nde amgango yitwa Rudatsimburwa Albert navuga okay reka mwanshake nimero ye ndayishaka ndamuhamagara ntiyayifata ntiyayifata ngeza aho wayimpaye ndamubwira umva abanyarwanda ndabazi wowe ndabyizeye ko numuhamagara ari bukwitabe nakwitaba ntugire irindi jambo urenza uvuye ngo hari umuntu ushaka kukuvugisha uhita umpereza telefone sinshaka ko ukora introduction wowe vuga gusa ko cyo nyine niko yitaba telefone turavugana tuza guhana gahunda turahura tuhita tunahuza rwose ko Albert umuntu wese watubona tuganira tujya impaka tukora ibiganiro n'iki yagira ngo dusanzwe tuziranye ubuzima bwose twese duhuza rwose bihita binacamo kuko twese turi abamizisien turi abanyamuziki twahuje kuri byinshi cyane nuvuga ngo nibyo tudahuriyeho nibyo tudahuza nibyo tutemeranwaho iyo duhaririye akivandimwe nta ribi nta kurakaranya ariko ako kantu rakavuze ndakibuka bakunda kuvuga ko mugani aho muri hataburi impaka ngo ibyiyumviro bye ntago bijya bikunda guhura n'ibyawe ntago byapfa guhura kuko nubwo bwose ari salama ariko rimwe na rimwe atekereza kibabiloni rimwe na rimwe kweli hari igihe umuntu agomba kubigarura gatoya ariko ubundi ni umurasta ariko kuba muri umurasta ntibivuga ko utasitara ajya ba Babylon sometimes rimwe na rimwe ariko bitari bwa Babylon bukabije bwa bundi buri aho ngaho tu
hari nk'aga situation kahita kakuzamo iyo utekereje ukuntu ajya aba Babylon se kihuse kajya gakunda kukuzamo ukuntu yigeze ntabwo namuca amazi gutya oya ariko ibintu tukunze kujyaho impaka n'ibintu bya politiki kuko nabikomojeho kare sindi umuntu upfa gukurikira umurongo sindi ngwiza murongo nta nubwo nzigera mbayo umunsi n'umwe mu buzima bwanjye urumva rero iyo umuntu mu gimpaka ntajyageze no kumva na gatoya nibura ko leta yakwibeshya aho mpita nkubona wanyoye umuti yeze kubona umuntu rimwe wari urimo kumuvuga Ruberi ngo ni journaliste wa siporo ngo arimo aravuga ibya politiki utsinzi niba warakabonye ako kanya ntako nabonye ariko sinamuca amazi ko ni umunyabwenge cyane nibyo abamara bizi cyane kandi turanamushuje n'icyubahiro tumugomba turakimuhaye rwose ni umugabo uzi ibyo akora nk'uko bivuze umunsi nk'uyu nguyu rero twibukaho Bob Marley kuri wowe uvuze iki ni umunsi ukomeye cyane kuri njyewe kuko ari umunsi wo kuzirikana umuntu ufite amateka akomeye ku muntu nkanjye w'umwirabura umunyafurika umunyamuziki umurasta ni umuntu nakundiye uwo muziki mwiza umukundira inyigisho zikubiye mu muziki we mu bihangano bye amagambo aganishaho ibitekerezo byanjye nanjye biri byo gukunda Afurika gukunda kugira guterwa ishema no kuba umunyafurika no kuba umwirabura no kumva ariko yuko aho turi hasi ntabwo ari iwacu ntabwo ariho twagenewe ko tugomba guhaguruka tugaharanira uburenganzira bwacu tukishyira hamwe nk'ibihugu bya Afurika nk'umugabane ufite ubukire bwinshi cyane ariko bahora batwiba bahora batunyukagura badukandagira badutwara uko bishakiye ariko ibyo biri mu maboko yacu nicyo kintu yashishikarizaga abanyafurika ariko noneho muri rusange akarenga icyo ngicyo ntibihagarare muri Afurika agashishikariza abantu guhora baharanira uburenganzira bwabo hari umugabo wigeze kuyobora umuryango witwa Amnesty International wigeze kuvuga ko aho mu rwego rw'akazi ke aho yagiye atembera hose ku isi ahantu hose hari abantu barwana intambara y'ubwinyagamburire bwabo ko buri teka uhasanga ifoto ya Bob Marley umuziki wa Bob Marley umupira uriho ishusho ya Bob Marley ugasanga ko buri abantu bose ku isi bamwiyumvamo kubera icyo kintu umuntu nk'uwo nguwo utamwibutse se wakwibuka ndi umuntu aba agomba kumwibuka ngira ngo ni nayo mpamvu ku munsi nk'uyu bavuze uti reka ngerageze ntegure ama performance atandukanye ashoboka nongere kumvisha abantu umuziki wa Bob Marley ese umuntu yakwibaza ubikora niki what drives you most like when ushaka kuzumva iwawe mu rugo ushobora kuba wakwegeranya abantu bake muziranye kuki wumvishe no muri ibi bihe byo gukora ibitaramo bidakunda mu buryo bworoshye uvuga uti byanze bikunze ngomba kugira ikintu nkora ni iki kigusunika cyane ku buryo bikora mu buryo bwagutse nk'uko kuri njyewe iyo ubonye ikintu cyiza ubutumwa bwiza nk'ubwa Bob Marley nicyo ubwo butumwa bwamariye ngewe mu buzima bwanjye no muri ibyo bihe bikomeye wumva ko si ikintu wakwihererana si njye nyine watanga ubwo buhamya ariko hari abantu batamuzi cyangwa se batamwitayeho cyangwa se kwa kuntu umuntu gishyiramo abarasta akavuga ngo uriya yari umunyarumogi si nkeneye no kumumenya si nkeneye no kumva akavuga oya fata umwanya wumva ibyo avuga nawe ubundi nawe umuntu asuzumye ubuzima bwawe na hari ibintu ukora bitari nanjye vuga ngo bitari sirasiyaye bitameze neza ariko ntawe ugutindaho urumva rero ku munsi nk'uyu nguyu kubyihererana Bob Marley nsanzwe mwumva mu bihe bitandukanye hari indirimbo nshobora kumva iyo numva ndakaye iyo nishimye iyo nshaka inspiration iyo nshaka ikintu kintera akanyabugabo hari indirimbo ibijyanye nabyo ibintu nk'ibyo ngibyo rero byari ngombwa ko ku munsi nk'uyu tuvuga ngo reka tubisangize abandi n'abatabizi abamukunda baryoherwe abakumbuye umuziki wa live nibyashaka byari kuba n'indi miziki nabo babonereho
ariko ubwo butumwa butambuke abantu bumve ariko kuki aba bantu bose kuri iyi si ya Nyagasani bumva ko uyu mugabo ari we bakwibuka. Byari ngombwa rero ko umuntu ashakisha muri bihe by'impinduka nkuko wabivuze, ibitaramo bya live bitagishoboka mu gihe cya vuba, kubwira abantu aho muri mu rugo reka igitaramo tukibagezeho, live tuyibasangishe mu rugo kandi muri buryoherwe, kandi kuko nizereka ariko byagenze. Byari byiza cyane, nanjye nari ndimo mbakurikira, byari ibintu biryoshye cyane. None uhita ubona ko nyine mwabiteguye symphony, uriya mwana w'umukobwa uririmba n'uriya musore mugenzi we abacuranzi, umuntu akaba yanakwibaza ati uko guhuza repetition muzimazemo igihe kingana iki muri rusange? Ubundi rero iyo reka mbivuge gutyo, muri abahanga hari igihe umuntu akunda mu buzima kugira ngo utagaragara nk'umwiyemezi, ariko nshakishije ukuntu nabyita ndabibura kubera ko wowe ntububyanze, byitwa kwiyemera. none kwiyemera kikaba ikintu kibi, none se wowe utiyemeye uragira ngo wemerwe nande? Banza wiyemere kwanza n'abandi bakwemere nyuma. Urumva kubera ibi bihe turimo ntabwo gukora repetition turi kumwe twese byari gukunda. Amahirwe niko bamwe muri urubyiruko rugize symphony band, bamwe ngira ngo barabana, biraborohereza kuba bakora repetition. Noneho ikintu umuntu akora no kubaha urutonde rw'indirimbo muzakora, izo wowe uzakora, bo bakazirepeta ku bwabo. Nono nk'ubu tuburiya twahuriye ahangaha nta repetition twize dukorana, ariko kuko atari ubwa mbere tucuranganye, baranyizeye ku miririmbire yanjye, nanjye ndabizeye ku micurangire yabo. Nuko nguko byiza cyane. Kabisa combination yanyu yabyaye umusaruro munini cyane, ubwo abatabashije kubona umwanya ngo bababwire ndabibavugiye. Cyane cyane ni ihe ndirimbo uyu munsi ya Bob Marley wavugaga uti I can't wait kujya imbere ya kamera ngo performing kabisa, ukunda igukora ku mutima cyane? Hari indirimbo ya Bob Marley ugira ngo ntakunda, muri ya zose ziraryoha. Wari ukuntu ushobora kuririmba indi ndirimbo, tuvuge waririmba n'indirimbo ya Boyz II Men, ugashimishwa nuko gusa uwemeje abantu kuzikuririmba, ariko wenda ntigukore ku mutima, ntigucengere muri roho. Ariko buriya kuririmba Bob Marley umeze nk'umuntu kwa kundi ujye ubona abantu mu rusengero ngo bafatwa n'umwuka bagagera bakiriye inyigisho zabafashe. Gusa uyu nguyu we ni umwuka mwiza, iriya myuka ituma abantu bigaragura hasi ntago njya nyumva neza, ariko simbatesha agaciro. Wasanga roho mutagatifu ari kwikora, ariko bintera ubwoba ngiye mbonye umuntu yigaragura hasi akavuga indimi ntazi, abaye bana jajabu bawigeyeyo gatoya. Uhita wibaza uturwo rurimi ku Imana nta gihugu yaruhaye. Oya urwo rurimi nta na strictire rugira, nta n'inkoranya wabona. Ariko wenda reka tubasigira ibyabo, kuko nabyo wenda burya rero sinatesha agaciro 100% ikintu gifitiye akamaro undi muntu. Niba ari cyo kintu yumva ko kimugira umuntu mwiza muri societe, kuko nge akenshi nicyo kibazo ngira n'abanyamadini, niko we mu gukurikira cyane no gucengera amatwara y'idini iryo ari ryo ryose, umusiramu, umukristo, umurokore, umusuni, umushia, icyo ari cyo cyose wiyita, iyo ubicengeyemo cyane bikakuvangura n'abandi, wowe ukumva ko uri mutagatifu cyangwa se wowe uzajya mu ijuru akabandi n'abanyabyaha utagomba no kwegera, icyo ngicyo uba wagitsinzwe bya cyane. Egera abantu. Burya imyemerere iyo ari yo yose ikugira umuntu uvangura muri societe, nta kintu imaze ushatse wayivamo. Ariko imyemerere ikwigisha gukunda, kugira impuhwe, gukunda abana, gufasha abakene, gusindagiza umuntu wenda byagoye kugera iyajya, imyemerere ikwigisha ibyo bintu ukanabishyira mu bikorwa. Iyo ngiyo ni Selassie yawe kabisa, iyo ngiyo uzayisigaremo. Ikomeza cyane ku buryo nta kana kamwe se uri burutisha utundi turirimbo mu za Bob Marley. Ubundi nkunda bitari no kuvuga iyo naririmba, hari nk'akaririmbo iriya ntuza Redemption Song, ni indirimbo nkunda cyane injyana muri wa mwuka nakubwiraga. Ariel Ways yayiririmba, noneho
kuko buri iriya ndirimbo abantu benshi barayigerageza bakayica bakayikorera yica rubozo ku buryo uzajya no kuri YouTube urebe Redemption Song cover ureba abantu nka miliyoni zingahe ku isi zigerageza kwiririmba bakayica gahinda kakakwica ariko uyu mwana yiririmbye buri teka si ubwa mbere mwumvise uyu munsi n'ubwa kabiri ariko n'indi minsi ajya yiririmba humva wow ndora umwana ufite impano sasa. Big shout out to her Aria Ways ndabwo nawe ni impano wa mugani yo gufashwa muri iki gihugu. Hagatongaho wavuze ko utari umuntu ukunda gukurikira ibintu by'amahame cyane ku buryo abantu batakureka ngo nawe wihitiremo ibyawe rimwe na rimwe aho mutakwiye kwemeranya ntimwemeranye. Nta bintu ubona mu myanzuro y'ubuzima bwa Bob Marley yaba yarigeze gufata uvuga uti cyakora uriya aza kuba nge sinari kuwufata kuriya? Nta nubwo nakwiha uburenganzira bwo kujudginga ubuzima bwe. Buri muntu wese afite uko abaho, uko yabayeho siko mbaho siko nabaho. Bob Marley yafite abana na n'ubu ngira ngo nta muntu uzi umubare w'abana afite. Ibyo ntago byankundira kutamenya umubare w'abana banjye. Bob Marley yabyaranye n'abagore benshi batandukanye. Ibyo we na ntibyankundira ngewe ndo umuntu ukunda amahoro. Nta stress nkeneye zirenze umugore umwe arahagije, ntago nkeneye stress z'abagore batanu. Super managing gute umugani ko hano hanze the rumor has it ngo abakobwa baragukunda byataye? Ntabyo nzi. Ntabyo nzi ko abantu bankunda ariko hari n'abandi banyanga. Nkundwa igitsina gore igitsina gabo abakuru abato utwana dutoya tujya gutya tukambona muri televiziyo twahura gutya ukabona kanyeretse urukundo birabira binkora ku mutima. Naho ibyo bindi ntabyo nzi kabisa, nta nibyo nakenera kumenya kuko buriya ni ibintu bituma burya bajya kuba bababwira ngo ibiyobyabwenge buriya nta birenze ibyo ngibyo. Ikintu cyose kigukura ku murongo wawe uzajya ugihungira kuri. Byiza cyane rero uyu munsi ni uwa Bob Marley ariko nshaka kukubaza kuki Bob Marley afite itariki y'amavuko, afite iyo ja yamwishubirijeho n'iki nge mbona cyane ku isi uyu munsi ari wo baha agaciro cyane? Ni ukubera iki? Kubera ko iyo umuntu nka Bob Marley yabayeho uwo munsi w'amavuko ni nkatwe twese no munsi we n'umuryango we bakwibuka. Ariko noneho kuba uburyo yabayeho misiyo yarafite kuri iyi si kuba yaratashye ayishoje ni ibintu twe twibuka cyane kuko uwo munsi twe ntabwo tutekereza ngo no munsi ngo yapfiriyeho no murasta ntabwo yapfa, ariko ni wo munsi yavuye kuri iyi si roho ye ikomereza aho yari aho yavuye n'ubundi kwa se kwa data wacu twese. Noneho twe tukareba hahandi kuri wa munsi wa nyuma niwo munsi mwiza wo kuzirikana buri kimwe cyabaye kuva yavuka kugeza icyo gihe. Niyo misiyo tugomba gukomerezaho tukavuga ngo wowe ubundi bwo hari wavuze ngo ese ubundi yari gukomeza kubaho agakora iki? Yari kongera kuvuga iki atavuze? Yari kongera kuririmba urukundo yarangije kuririmba? Yari kongera kuririmba amahoro yarangije kuririmba? Nuvuga ngo we ikimana yimukeneyeho yaragikoze anarenzaho kwe cyane kurusha benshi muri twe. Niyo mpamvu uwo munsi twe tufata nk'umunsi mwiza wo kumuzirikanaho. Ahantu hose ku isi uzabona bibuka Bob Marley nta na hamwe uzasanga bafite agahinda. Hose ni celebration, ni concert. Tugomba kumwibuka mu buryo yabayeho. Turimo turasa naho tugana ku musozo ariko nk'umuntu dukurikiye yavugaga atari ko Philipita ko yahuye na Lion Manzi barimo kuvuga kuri Bob Marley. Lion Manzi yambariye Bongo Man, yabitewe n'iki? Ugomba mu kwibuka, reka nkumbwire ukuntu ibintu binikora mu kwitegura tujya gukora ibi bitaramo twakoze hano ndetse no kuri televiziyo y'u Rwanda. Aho nari nkabitse akantu umukobwa wa Bongo Man wakamaye mu gihe twari mu mihango yo kumuherekeza. Kari kabitse ahantu sinari n'imyaka ntakabona. Ku munsi nk'uyu nguyu niko kantu ka mbere kahise kangaragarira ndi gushakisha uyu musaraba ngo mwambare uyu nguyu w'aba orthodoxe bo muri Ethiopia. Muri uko
uko ngiye nemera ko iyo ikintu kikoze sinshobora kukirwanya n'umunsi n'umwe na Bongo Man unyeretse muri uyu mwanya reka mwambare rwose kuko yari umurasta wacu ntitukiri kumwe ariko twizeye neza ko ubuzima bw'urukundo yabayeho yabukomereje noneho kwa Ja niko nyibifata vuze rero umunsi wo kwiyuka Bob Marley reka umunsi mwiza ngewe by'umwihariko nambare uyu muvandimwe mwibuke ariko si nawe wenyine hari n'undi muvandimwe w'umurasta twabuze ejo bundi witwa Ras Jaja Django benshi niryo zina bari bamuziho yitabye Imana ejo bundi nawe ku munsi nk'uyu nguyu kuko nzi neza ko twari kuba turi kumwe dutaramana twakubise live iryoshye cyane ku munsi nk'uyu nguyu ngomba kumuzirikana niko we akonta gafite ngo mbe nakambara ahantu ariko ari ku mutima uri umuririmbyi mwiza cyane umuntu yakwibaza ati kuki utahisemo kuba uvuga gute nka recording artist gihariya nawe ufata ibihangano byawe ubitunganye ubishire hanze kibi kintu ushiramo imbaraga wenda nkuko washyize imbaraga mu bunyamakuru mu BMC ni ikiko nabyo umuntu abona kubishoboye urakoze mbere na mbere ubundi kuririmba nibyo natangiriyeho niho kariyeri yanjye yatangiye natangiye ndirimba mu orchestre ya kera ni uwo murongo w'ubuzima nifuzaga ubuzima buzagenda ukundi amateka agenda ukundi muri uko kujya kwishakisha nzamuka mu bindi bintu ariko umuziki ni ikintu kitajya gitandukana nanjye ariko nanone naje gusanga ko hari ibintu abantu baharanira numva ko wenda bitigeze binagira agaciro cyane kuri ngewe ibyo nabikora kuba recording artists n'ubundi nkore ibihangano akenshi mbyibikaho cyangwa se bimwe na bimwe habisangiza abantu ariko nifuza ubu ngubu kuba nabihindura nkashyira byinshi hanze nkakora byinshi nkabishyira hanze ariko ntagambiriye ntashakisha ubusitani muri ibyo bintu kuko icyo kintu cyo kwamamara ni ikintu kitigeze kinjyamo n'umunsi n'umwe mu buzima bwanjye kandi nkishimira Imana cyane nkunda ibyo nkora nabikora neza abantu bakabinkundira ariko atari njye ushakisha buriya gushakisha ubusitani biravuna sana njya mbona abantu ingendira hinduka imyambarire n'ubu barabivuga ngo no pain no gain ariko bikuvinira ubusa kubera ko ugera ahantu ntabwo wamura umurasta ngo ushakishe ibyo bintu kuko umurasta akeneye guharanira ukuri yihereyeho ukuri kwawe nge nifuza ko umbona nta kintu gihambaye kirenze nambaye cyangwa se ku buryo byatanga indi shusho itari yo nyayo muri ibi bihe tugezemo cyane cyane urebye ikoranabuhanga ryaduhaye izi mbuga zose abantu bajyaho kwamamaza ubuzima bwabo n'uburenganzira bwabo bwose ariko sinatinya kuvuga ngo nibura 80% y'abantu ubona aho ngaho ubuzima batwereka si bwo buzima nyabwo bwabo si byo bakora siko bambara siko biyumva umuntu akwereka ko yishimye ababaye umuntu akwereka ko ababaye yishimye kugira ngo mukunde agenda kunde kubitestata aho ngaho mu nsengere bavandimwe bimeze nabi Jesus help me no Yezu ntabwo niba umwemera ntabwo ari kuri Facebook ngajye gusoma stati yawe amenye byacitse reka njye kureba ukuntu umufasha ubwo buzima bwo kubeshyanya no gutanga image itari yo simbwifuza sinigize mbwifuza ku buryo kuririmba nkunda nkuko nguko twaje tugacuranga ya public yambonye iyo ngira mpagije nibi byishimiye selasi ya kabisa ibindi tuzabisiga ku isi tu ni hatari amahitamo bari ikintu gikomeye cyane wa mugani kandi urumva ko ibyanze bikunze arakorohereza cyane kandi atumye ubohotse mu buzima bwawe no mu mutwe n'iki ndibaza ko radio wakoraga hitagikora ubu ngubu yabaye iri kuri pause buriya izasubukura ibikorwa byayo mu gihe cyabyo waguhase izindi contract zandi ma radio tayari kuzakira cyangwa hari ukuntu ibyo ngibyo sinjya bitindaho cyane ibyo n'ibyo bintu by'amakontra n'iki
bifite ba nyirabyo. Ariko ngewe uko mbayeho kongera gutangira bundi bushya ujye kuri kondisiyo z'abandi bantu ni ibintu ntashobora. Ariko nta nubwo ari cyo kintu ubu ngubu, ntabwo ari cyo kintu ndangamiye cyane. Ubunyamakuru nawugiyemo ariko si cyo kintu kinshishikaza cyane. Ariko iyo ubunyamakuru bushoboye kumpa urubuga bwo gutanga ibitekerezo byanjye, aho ngaho ni sawa. Nk'uko nguko twakoraga ibyo biganiro tukajya impaka tukajya gute no kwereka abanyarwanda ko bishoboka, ko ushobora kutagomba guhoraho umeze gutya uri mu bwonko ntiteranye oya. Ariko si cyo kintu mba ngambiriye kuvuga ngo icyo nshaka kuba no kuba umunyamakuru uzwi n'icyaya, namba nta kintu bimbwiye. Ubwo ngemba mbibara nyine mu buryo bw'akazi kugira icyo winjiza, kubona imbereho, kufite n'umuryango, niko mba mbibara. Ubwo wenda umuntu yavuga ko icyo urangamiye cyane nk'uko wabivuze ari igiki? Ndakora ariko ndinjiza, nta nubwo ninjiza make. I like that. Umaze kumbwira ibintu bibiri muri interview abantu benshi badakunda kuvuga ati ndi umuhanga, iyo abahanga bahuye rongeye uti ndakora kandi ninjiza atari na makeya. Ariko ibaze wowe nk'umuntu ashaka kuguhaka nk'ikiraka cy'ubuMC kwavuga, ariko hari abandi bandusha. Ngo ubwo rero ngo urimo kugerageza kugaragaza ko utiyemera. Oya, waje hano kukuzi neza ko ndi umuhanga. In fact atari kuvuga ngo uri umuhanga gusa, I am the best, ukabibyemeza gutyo, kuko ntushobora kuba wowe ubwawe utabyemera. Ibyo byo kuryaryana yasi nabishobora. Nkora ubuMC abantu barabizi, ndamamaza cyane abantu barabizi, nkora n'ubwo bunyamakuru, nkora n'ibingibi byo ariko kuririmba nko kwidagadura, usibye ko rimwe na rimwe byinjiza. Urumva rero kuri ngewe ntabwo binshishikaza cyane. N'ibyo ngibyo buri kintu cyose kije mu buzima bwawe kiziye igihe gikenewe wacyakira, ibyo ntabwo ari ikibazo rwose. Ko urumva ibintu burimo kuvuga, hari no kuba wenda watera imbaraga n'abana baba badukurikiye bifuza kuzamera nkawe. Hari benshi waragiye inspiringa, hari n'abandi babashaka gutera ikirenge mu cyawe, ariko ugasanga impungenge ziracyari zindi zo kuvuga ngo ariko si umuntu yabaye MC akakubaka inzu, akagura inzu, umuntu yabaye MC agatunga umuryango ungana gutya, umuntu yakwamamaza kwirikodinga advert agakuramo amafaranga, biguha gatubutse wa mugani ibyo ngibyo gusa agafatika. Sinzi ko gatubutse ariko karafatika. Buriya rero abantu rimwe na rimwe batekereza ibintu biri kure cyane, ibintu biri kure cyane. Mbere na mbere kora icyo ukunda, wigikora kubera ko urebera ku wundi. Niba ugikunda no kugorana kwacyo uzabyihanganira, kuko nta byera ngo de, ntabwo uzaza mu buMC ngo uvuge ngo uhise ushaka kuba Lion Manzi. Ibyo ngibyo wabubeshya, kuko nanjye ubwanjye atariho nahereye. Ntabwo izina nagombye gufata imyaka yo kuryubaka. Ntabwo naje ngo bavuge ngo uyu mutipe turamwikundiye, tukunze uko asa uko avuga, reka tuhite tumuha gatubutse. Oya, gake gake no kuzamuka. Icyo umuntu yakora cyose rero no kuba ugikunda, kugira ngo ushobore no kwihanganira inzira igoye y'amabuye n'amahwa. Abakristo bavuga ngo inzira y'umusaraba uzagomba gucamo kugira ngo ugere kuri icyo kintu wifuza. Dusoza, hari indirimbo ubona mu za Bob Marley yagufasha guha ubutumwa abanyarwanda bijyanye n'ibi bihe turimo, cyangwa n'isi yose muri rusange ibihe turimo bya COVID-19? Hari si indirimbo, ahubwo navuga nk'interuro iri mu ndirimbo ebyiri zizwi za Bob Marley, yitwa No Woman No Cry, nitwa Three Little Birds. Zombi zigera ahantu zigera zivuga ngo don't worry, everything's gonna be all right. Wigira ikibazo rwose, wigira impungenge. Ibi ngibi duciyemo nibyo nakubwiraga, twaciye mu ntambara, twaciye muri genocide, ibyo turabirokoka. Igihugu gihinduka umuyonga, kijya hasi zero, munsi ya zero. Ariko ubu kirebye ubu ngubu nta watekerezaga ibyo muri ibyo bihe kibi bishoboka. Nibi ngibi tuzabirenga. Dusaba Imana gusa yuko tutazagera aho tubirenga byaragize abo bihitana, abo byaranje guhitana mu yandi mahanga. Rwose Imana ibakire mu bayo, gusa twebwe icyo bisaba ni twebwe, biri mu maboko yacu mu gukurikiza ibyo dusabwa kugira ngo twirinde ikwirakwizwa ryabyo. Ariko
nizeye ko tuzabigeraho nta cyatunanira twabyifuje twabishatse koko. hari ahantu waba warigeze guhezwa cyangwa mu kintu runaka wahejwe kubera uri umurasta? hari njya gutaha nicyo gihe nayo nkifite amadrede. Buri muntu wese, buri munyarwanda wese nahuye nawe yangiraga inama yo gukuraho drede, manyumvisha yuko nta kazi nzigira, mbona ko bitazigira bikunda. Si uko byaje kugenda, kuko ibikorwa byose byatumye menyekana muri iki gihugu byabaye mfite drede. Nakoze Guma Guma mfite drede, nakoze Miss Rwanda mfite drede, nakoze muri Fespad mfite drede, nakoze muri Presidence mfite drede, nakoze muri Kane na Chan mfite drede. Uko mfata ibintu n'ubu ngubu drede si cyo kibazo, wenda naka kamwe hari uwo kabangamira. Icyo mbwira umuntu uwo ari we wese, niba ubangamiwe n'ikintu umbonaho, dore inzira rwose iracyakomeza ntihagarara hano, ikomereze rwose. Ushaka undi muntu mukorana, ariko uko nkubaha, niba ushaka ko dukorana, ukaba ushaka umuntu w'umuhanga ugukorera ibintu neza, ngwino dukorane. Ariko niba ushaka umuswa gusa kuko adafite agasatsi inyuma, uwo nguwo mbwira ngo we adresse zabo ni benshi cyane, ntabwo ngushyizemo. Ni wowe wishyizemo. Nese waje kuzogosha gute dreads? Uruhara tu, kandi nabisobanuye kenshi kabisa. Uruhara hari ukuntu, hari imyaka, si n'imyaka ngira ngo ni mu muryango. Hari ababuzana bakiri batoya, hari abantu b'abasaza ubona bafite umusatsi mwiza cyane wose ucyuzuye, umujinya kakwica uri umuntu nkanjye, ukaba dore muze rwose wowe wabigenje ute. Ariko ibintu byose ugomba kubyakira. Igihe cyarageze, mbona ko twasezeye Bob, twasezeye abantu bakomeye kuri isi. Gusezera umusatsi kweri nicyo cyagora umuntu. Ndagushimiye cyane. Urakoze cyane nawe.